Calixte nkaba nararokokeye jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 nkaba nararokokeye ahantu hitwaga Irukumberi n'ubu niko hakitwa Irukumberi mu karere ka Ngoma kera hari komine Sake muri prefecture ya Kibungo. Aya masaha rero ubuzima bwo muri 1994 ku batutsi bari bari Irukumberi twabaga tubwerekeje ku Rufunzo. Rufunzo twaruhitagamo kubera yuko hari impamvu nyinshi zitandukanye, kubera ko ubuzima bw'umusozi bwari bwananiranye ntabwo bwari bugishoboka. Abantu batemwaga benshi kubera kuva cyane, uwo munyuragaho wumvaga wese agusaba amazi. Mu Rufunzo rero twumvaga yuko iki kibazo cy'amazi tuza kuba gikemutse, yaba inkomere zikeneye kunywa amazi zashobora kuba zayabona, ndetse twumvaga yuko n'uwaba ari bupfe apfuye mu Rufunzo ashobora kuba yaba apfuye neza, kuko Urufunzo twarumanutsemo tuzi neza ibibi birimo. Twari tuzi ko turi buhuremo n'imvubu, twari tuzi ko turi buhuremo n'inzoka z'inkazi. Urufunzo rwabaga ruri hagati mu biyaga, twari tuzi ko n'ingona zishobora kuba zirimo, ariko twumvaga yuko aho kugira ngo dutemwe n'iyo mihoro dushinyagurirwe, twashobora kuba twaribwa n'inzoka tukaba twapfa neza, cyangwa se byaba na ngombwa umuntu aho kugira ngo bamuteme agahitamo kuba yamanuka mu ntoro zabaga muri urwo Rufunzo ugahita ujya mu kiyaga. Bari benshi bagiye bananirwa kuba bakwihangana bikanga, bakamanuka muri ibyo biyaga no muri urwo Rufunzo bakagenda ari bazima, ibyo umuntu yita kwiyahura. Aya masaha rero yabaga ari amasaha meza, ni amasaha abantu bose bagombaga guhurira ku munwa w'Urufunzo kugira ngo biyegeranye, aho kugira ngo bagende hinjiramo umwe umwe bitume inzira ziba nyinshi. Bagomba kwiyegeranyiriza ahantu hamwe, hanyuma hatari habona nk'ubu ngubu nibwo abantu bamwe babaga batemwe, babaga badabasha kugenda, twabonaga umwanya wo kuba twabaheka kugira ngo tubazane nabo tubinjiranye mu Rufunzo hatari hacya. Ikindi kwegeranya byari kugira ngo noneho nituza kwinjira twinjire rimwe, abasigaye inyuma bagende basiba inzira, hakabaho mu kujisha kugira ngo abaza kudukurikira bukeye bataza kumenya aho twanyuze. Mu Rufunzo kandi nanone icyo twabonagamo yuko n'uwakwinjiramo yakwinjiramo yikandagira, atari kimwe nuko baba batwirukankana ku musozi twirukanka batubona, kuko uwashobora kuba yakwinjira mu Rufunzo ntabwo yabaga azi ngo arahingukira hehe, arahingukira kuri bande. Twabonaga yuko ariho hantu honyine hashoboka ho kuba twarokokera abashobora kuba barokoka, niho honyine twabonaga hasigaye ubuzima. Rero icyabaga gikurikiyeho ni ukureba uburyo abo bantu b'intege nkeya ba mbere babanza kujyanwa bakagezwa mu Rufunzo. Niyo twambaraga kuba twinjiye mu Rufunzo, hagombaga gusigara hafi aba bandi biteguye kuba barwana, bakarwana interahamwe, kuko n'abahutu bose babaga bavuye ku misozi yose, kuko ubu ngubu mu kanya gato amafirimbi yabaga atangiye kuvuga kuri ino misozi hano hejuru hose. Abahutu batangiye kwiyegeranya, ariko n'abandi bahutu baturutse hano hakurya muri Mugesera, kuko kino kiyaga kiri hano hakurya ni cya Mugesera. Hakurya hari komine Bicumbi, hari komine Mugesera, niko nabo babaga baje no mu mato bambutse, ku buryo batugoteragamo hagati. Bamwe bari hano hejuru ku misozi, abandi nabo bari mu mazi, ku buryo
baravuganaga bakajyana kominikasiyo bakavuga ngo nimugende abo mu mazi babwira abo hakurya cyangwa babwira abafite imbunda abafite za grenade ati nimutere hariya hirya niho abatutsi bari, aho igifunzo kinyeganyereje bakababwira ati hari ahantu hinyeganyereje igifunzo barimo nimwoherezeyo grenade. Nuko rero muri aya masaha saa 11:30 saa moya babaga nabo batangiye kwegera igifunzo, batangiye gupanga uko bagiye kugaba ibitero. Ni nabwo rero abasaza n'abasore n'abagabo bafite imbaraga, ndavuga abasaza bari bafite experience bari barahuye kuva muri 1959 bicwa, bari baragerageje kwirwanaho, bari bafite ubumenyi bwisumbuyeho yaba kurashisha imiheto. Nibwo bageragezaga gushyira abantu kuri gahunda twiteguye kuba twahangana nabo. Byabayeho rero tugenda turwana nabo, tukagenda dusubizayo ibyo bitero, noneho babona yuko kwinjira mu rufunzo neza kugira ngo badusangemo bidakunda, bakoherezamo imbunda n'amagrenade. Kuko bagiye kujya kwinjira mu rufunzo, abantu benshi barabamaze kubacogoza, b'intwari benshi baramaze gupfa, hasigaye abantu bake cyane, babandi nabo badashobora kuba bagira resistance ngo yamara umwanya munini cyane. Ariko mbere tukiri benshi tukibasha kwirwanaho, babanje gukoresha izo mbunda n'amagrenade nibyo boherezagamo. Hanyuma uko ndibuka yuko icyo gihe habaga hariho groupe ebyiri, hariho groupe imwe yari iyobowe n'umusaza bita Bandora. Kubw'amahirwe we yaje no kurokoka ubwo inkotanyi zadusangaga muri urwo rufunzo zamusanzemo. Yari umusaza mu by'ukuri wari umurwanyi, imyambi bararasaga iguye mu bifunzo, interamwe iyo baturashe bakayitoragura akaba ari yongera kubarashisha, ku buryo yagiye akumira ibitero byinshi cyane kandi yagiye arwanaho abantu benshi, kuko benshi twarokotse muri urwo rufunzo. Uruhare rwa Bandora ruragaragara cyane mu kurokoka kwacu. Hari undi musaza witwaga Nyirimbabazi nawe baga afite ikindi gice cy'abantu bari hirya gatoya, nabo barimo kurwana. Hari abasaza bitwa ba Petero, uwo musaza witwa Petero yararokotse, n'ubu ngubu aracyariho, ariko aracyafite n'ingaruka z'urwo rugamba rwabereye mu rufunzo, kubera yuko we yagiye mu rufunzo amanuka mu ntoro, ariko amanukana n'umuheto, ku buryo aho yabaga yafuye umuheto, noneho kugira ngo abashe no kuwuproteja izo njishi yawe itabora, akawufatira gutya arambuye amaboko, ku buryo ibitugu bye byaje kuzamo ikibazo kubera n'ubwo buryo n'iyo position yabaga ahagazemo umwanya munini cyane, abasha kugira ngo akumire ibitero. Nyuma rero aho bamariye kuducogoza n'izo mbunda, nibwo batangiye kujya binjira mu rufunzo, bakinjiramo n'imbwa, bakinjiramo bagenda n'amacumu bayajomba aho abantu bari. Cyangwa hari n'ubundi buryo bakoreshaga, kubera ko byari bizwi ko abadamu n'abakobwa ari abantu b'intege nke bakunze kugira ubwoba cyane. Interamwe zarazaga bakababwira ati nimuze mwebwe twababonye aho muri, ntibabashe no kuba batekereza ko bashobora kuba banababeshya, bagasohoka muri urwo rufunzo babasaba imbabazi, ariko nta mbabazi bagirwaga, bahitaga babica. Nuko rero muri urwo rufunzo aho tumariye kuganzwa, nibwo bamwe bafataga icyemezo cyo kuba bashaka uburyo bapfa neza, kavuga ati kugira ngo banteme, kugira ngo banshinyagurire, reka njyewe nijyane. Abantu bamwe bafata icyemezo cyo kwijyana mu kiyaga, abandi bakamanuka mu ntoro, akakubwira ati yewe ntabwo bishoboka, sinshobora gutegereza uriya muhoro, ati urabeho ntabwo tuzongera kubonana. Akaba amanutse mu ntoro aragiye. Kuko ndibuka igihe kimwe muri urwo rufunzo nahagiriye akaga gakomeye, muri urwo rufunzo, kuko nanjye nagezeho nifuza gupfa, none nifuza gupfa neza. Hari abasore twari mu kigero kimwe, bari bafite grenade, nabo bamaze gufata icyemezo cy'uko yabica, ikabica neza, bakayiturikirizaho.
njya kubegera kugira ngo tubashe kuba twese nanjye napfa neza, arambwira bati umubare umaze kuba munini cyane, wowe wagenda ukareba niba hari abandi bafite indi grenade nabo mukegerana ku buryo yabica, ariko umubare uko tungana ntabwo twese yatwica neza. Icyo gihe naragiye ngeze hirya gatoya baba barayifungura, irabica nubwo harimo n'umwe itabashije kwica neza, bongeye kumusonga bamwica bamushinyaguriye. Ariko uwo munsi nabonaga ko ubuzima bwarangiye kubera uburyo imiborogo yari mu rufunzo, abantu batemwa bacagagurwa. Nanjye nifuza gupfa neza, ariko kubw'amahirwe navuga ko ari amahirwe kuba barambwiye ngo nanjye njye gushaka abandi twapfanira hamwe nkagenda, akaba ari nawo umwanya wo kurokoka kwanjye. Ariko ubuzima bwari buri muri rufunzo bwari ubuzima bugoye cyane. Harimo ibintu bimwe twirengagije mu rufunzo. Buriya mu mazi habamo ibintu byitwa imisundwe. Kwinjira mu mubiri byabaga ari ibintu wumva udashobora kumva. Ubundi mu buzima busanzwe ntabwo washobora kuba wasiporuta ko umusundwe umwe kwinjira mu mubiri wawe, ariko muri kiriya gihe imisundwe yinjiraga mu mubiri ntunabyumve, kubera ko wabaga uzi ko ububabare bw'imihoro buruta kwinjirwamo n'iyo misundwe. Iyo misundwe rero yakomeje no kuba mu mubiri wacu, ku buryo na nyuma yo kuva mu rufunzo inkotanyi zimaze kudukuramo, habayemo akazi ko kugenda bahandura mu mubiri imisundwe. No mu byo bavuraga byanabagoye cyane, byari gukura imisundwe mu mibiri y'abatutsi bavuye mu rufunzo. Rero muri uru rufunzo twagiremo ubuzima bugoye cyane. Ibaze nawe aya masaha n'imibu irimo muri uru rufunzo, umubyeyi arimo nta kenda ko kuba yafubika umwana, n'uruhinja rurimo muri uru rufunzo. Wibaze nawe ubuzima abantu babayemo, bakabamo hafi ibyumweru 3 byose. Harimo na bamwe bagiye muri urwo rufunzo, kuko hari ukuntu twagondagondaga bino bifunzo mubona. Hari ukuntu twakoragamo amazu, ubuzima bukabamo, ubuzima bukagira abantu bamwe bashoboye ku mugoroba bakaza bagateka. Harimo bamwe batabashaga no kuba bakongera kuva mu rufunzo, ku mugoroba abantu bagateka bakongera gusubira muri rwa rufunzo hahandi muri gare, bashyiriye abantu badashobora kuba bavamo, bakabashyiramo ibyo kurya. Twarahababariye rero muri uru rufunzo, ariko nanone abarokotse tubona yuko uru rufunzo rwabigizemo uruhare runini cyane. Hari byinshi iyo dutanga ubuhamya tugira tuvuga tuti urufunzo, amasaka n'imvura ni ibintu byagiye bikiza abatutsi muri 1994, ariko twebwe hano Rukumberi ikintu twemeza neza cyagize uruhare mu kurokora abatutsi, uretse inkotanyi zahageze, ariko nabo zarokoye zabakuye mu rufunzo. Uru rufunzo rero rurimo abantu bacu benshi twasizemo baguyemo, ariko turanarushimira yuko rwarokoye nanone bakeya barokowe n'uru rufunzo. Byagiye bibagora kenshi, kuko nabo impamvu umuvuduko wo kwica abatutsi mu rufunzo ni uko nabo hari igihe yashobora kuba yakwinjiramo nawe akaba yarigita, n'iyo ntoro nawe ikaba yamutwara, cyangwa se mwaba munarwaniye muri icyo kiyaga nawe akaba yahatakariza ubuzima. Niyo mpamvu imbaraga nyinshi bakoreshaga ku musozi ntabwo arizo bakoresheje mu rufunzo. Iyo imbaraga bakoreshaga ku musozi baduhiga batwirukankana, baza kuzikoresha no mu rufunzo ntabwo byari gushoboka. Rero iyo miterere y'urufunzo n'iyo miterere y'intoro zari zirimo byagiye bibagabanya imbaraga zo kwica. Niyo mpamvu natwe twabonaga yuko hashobora kubabangamira bitameze nk'uko batwiciraga ku misozi. Akaba ariyo mpamvu twafashe icyemezo cyo kuba twaza mu rufunzo. Jenoside itangira ku itariki 7, kubera imiterere ya Rukumberi ntabwo abahutu bahise binjiramo, babanje kubitegura bibafata umwanya. Ku itariki 8 mu nkengero za Rukumberi, ahegereye za segiteri yitwaga Rubago na komine Sake, niho batangiye kwica. Ariko Rukumberi nyirizina mu maserire ya Rwamibabi na Rukongi, ari nazo zegereye kino gifunzo, ntabwo bahise bahinjira kubera ubwinshi bw'abatutsi bari bahari. Habayemo kwirwanaho rero. Itariki 8 twirwanaho, itariki 9 twirwanaho,
itariki 9 ni nabwo twirwanyeho ahantu hari ikibuga cy'umupira ahantu bitwa Gasondeka, ni ruguru ahangaha. Twirwanyeho turwana n'abahutu bari baturutse za Shori, turwana n'abahutu bari baturutse za Gituza, turwana n'abahutu bari baturutse hakurya hano muri Mugesera. Turangije abahutu bananiwe kuba badutsimbura, bo baratujijisha kubera ko bari bazi neza yuko inyuma bategereje ramforo inyuma y'abasirikare n'abajandarume barimo kuva Rwamagana. Baratujijisha baravuga ngo bari bifuza amahoro, ngo nibareke dushyikirane, ngo twumvikane uburyo tugiye kurekera aho kurwana, ngo hanyuma abantu basubire iwabo. Habaye imishyikirano rero ngaho kuri icyo kibuga, twohereza abantu ku itariki 9 ariko iyo mishyikirano imaze kurangira tubaye nk'abataha, nibwo batwirukanse inyuma, noneho n'imbunda batangira kuturasa. Mu matariki 10 nibwo abantu binjiye mu rufunzo. Itariki 11 ubuzima, abantu bamwe bari batangiye kujya mu buzima bwo mu rufunzo. Ku misozi hari hakiriyo abandi bakirimo kurwana, mu Masaka hakirimo abandi barimo kurwana, ariko abambere batangiye kwinjira mu rufunzo ku itariki 10. Ubwo ndavuga nk'abantu b'intege nkeya, ariko abantu bamwe bagishoboye twari tukiri mu misozi turimo kurwana. Itariki 12 ubuzima bw'umusozi bwari buhagaze, twari dutangiye gushakira ubuzima ahataho ubuzima. Mu rufunzo twari dutangiye kumva yuko ariho honyine dushobora kuba twabonera kuruhuka, agahenge twakabonaga ko twakabona mu rufunzo, kuko imusozi nta buzima bwari burimo. Yari imiborogo, yari abacitse amaguru, abacitse amaboko, abapfuye, inkomere, byari imiborogo ku musozi. Twumvaga yuko aho tugiye gushaka ubuzima ari mu rufunzo, twirengagije ibindi bintu byose biriyo, kuko twumvaga yuko kwicwa n'ibisimba turi busangemo ari rwo rupfu rworoshye rwari rurimo. Rero itariki 12 hatangiye kuza ibitero bikomeye. Guhera ku itariki 12 kugeza itariki 15 mu rufunzo habereyemo ubwicanyi bukomeye cyane. Nibwo abantu benshi baguye mu rufunzo bari barimo. Niyo mpamvu harimo n'abantu bamwe banavuyemo. Hari n'abantu bamwe nyuma y'itariki 15 tumaze kubona yuko nta hantu ubuzima buri hose barimo kuhadusanga. Ku mugoroba bamwe bavuye muri urwo rufunzo baragenda bateranira ahantu mu rugo rw'umugabo witwaga Mushoza. Ari nayo mpamvu ku itariki 16 bari bamaze kumenya neza ko duteranira kwa Mushoza. Nibwo haje igitero cyica abantu benshi cyane kwa Mushoza. Ni ukuvuga ngo niyo abantu babaga bari mu musozi bazaga kutwica, buri muntu wese wirukaga ntabwo yirukaga ajya mu Masaka cyangwa ahandi wese. Buri wese yirukaga asubira mu rufunzo, kuko mu rufunzo hari ahantu honyine hashoboka ko kuba umuntu yageragereza kuba yabaho. Rero bakomeje guhiga abantu mu rufunzo guhera kuri ayo matariki 12. Bigenda uko abantu birukanka imisozi, abarokotse babashije kwirukanka, abaje ku musozi gushaka akantu ko kurya, gushaka umwumbati wo guhekenya, uwo bavumburaga, uwo birukankanaga, utarapfaga yabaga agomba kujya mu rufunzo. Twakomeje rero kugenda gutyo iyo nzira yose, imisozi urufunzo, ku buryo ubwo buzima twabubayemo kugeza ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu muri 1994. Nibwo ijwi ry'inkotanyi twaryumvise, baraje bahagarara kuri uno musozi hano hejuru. Baraza bamwe baza ku munwa w'urufunzo. Twabanje no kubanza gushidikanya yuko ko ari inkotanyi, tuvuga yuko bashobora kuba ari amayeri abasirikare bo kwa Habyarimana bakoresheje kugira ngo tubashe kuvamo, noneho baturundanyiriza hamwe batwice twese. Bavuga bati nimusohoke muri urwo rufunzo, umuntu ukiriho ntabwo agipfuye. Tubanza kugira impungenge, ariko nyuma nibwo twarungurutse tubasha kubona bamwe mu bantu b'iwacu twari turi kumwe bari ku musozi, bari bamaze guhura nazo.
amajwi yabo niyo yadukonvense atwemeza yuko ari inkotanyi, nibwo twabashije gusohoka muri urwo rufunzo ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu. Iyo tariki 3 z'ukwezi kwa gatanu nifata nk'itariki y'umuzuko. Itariki y'umuzuko kubera yuko n'ubwa mbere nari nkubitanye nari menyereye yuko umuntu wese wambaye umwenda wa gisirikare uwo mpura nawe ari urupfu. Numva ko kubonana mu maso n'umuntu wambaye umwenda wa gisirikare ari urupfu, ariko uwo munsi itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu numvise amajwi meza y'abasirikare bahumuriza, mbona abasirikare bikoreye inkomere, mbona abasirikare bahetse abacitse amaguru, mbona abasirikare baryamisha abantu barimo kubomora ibisebe. Uwo munsi rero ni umunsi mu buzima bwanjye mfata nk'umunsi wo kuzuka. Ntabwo nzi neza ukuntu kuzuka bivugwa muri za Bibiliya bizaba bimeze, ariko jyewe umuzuko narabonye ku itariki 3 z'ukwezi kwa gatanu. Uru rufunzo nababarijwemo n'ibintu byinshi, ariko ikintu cyambabaje kurusha ibindi ni umugabo wari warabyaye afite abana benshi, umuryango wose wamushizeho. Amagambo ye yavuze ajya kwijyana kwimanura mu ntoro, n'ubu ngubu yasigaye mu mutwe wanjye. Utwana tw'impinja twicwaga n'imisonga tugapfiramo twishwe n'ubuzima bubi, nta n'umuntu wabutemye. Nirengagije ubwo ababyeyi babusigaga ku nzira aho ngaho ku rufunzo bagakomeza akana kamaze gupfa. Nirengagije ibintu byinshi nabonyemo. Ayo magambo n'agahinda uwo mugabo yagendanye witwaga Gerigor, n'ubu ngubu yangumye mu mutima wanjye. Byarananiye ko ibyo bintu numvise mu rufunzo, kuko niboneye n'ifoto ye, ifoto y'ihora igarukamo agenda tumureba yiyahura muri iyo ntoro. Nagize amahirwe kubera yuko nyuma yo kurokorwa ntabwo twatinze muri Rukumberi, twahise tujya kwiga ibya gisirikare kugira ngo dufatanye n'abari bamaze kutubohoza, dufatanye no kubohoza ibindi bice byari bisigaye. Noneho kubera ko byari inzira imwe, mbasha none no kumenya abantu baturokoye, n'abo batwigishije n'abari bahari batwigisha, bari bamwe mu bari bahari. Uretse abasirikare bakuru, izo ngabo zari ziyobowe yari Lieutenant Colonel icyo gihe Fred Bingira, na Lieutenant Colonel Murokore Eric. Ariko ndavuga abasirikare batoya bageze kuri urwo rufunzo. Abasirikare bato navuga bato bageze kuri urwo rufunzo bari bayobowe n'umusuretona witwa Ngabonziza. Hari harimo umusereja witwa Damascene, harimo n'umusirikare witwa Rudakubona Vedaste wari waravuye Rukumberi muri 1991 ajya mu Nkotanyi. Nawe izo nzira kuhanyura nawe byaranaboroheraga ko yagendaga anabereka n'inzira. Nawe icyo gihe yari ahari. Harimo n'umusirikare witwa Kayinamura nawe yavukaga ari Rukumberi. Harimo n'umuriyetona witwa Kayumba. Kayumba numvaga bamwita Pisi. Yari liyetona, ni nawe bamaze kudukura mu rufunzo, niwe baduteranyirije ku kibuga cy'isoko. Niwe nabonaga ko niwe ari mukuru muri abo basirikare baje kudukura aho ngaho mu rufunzo.